Rino jambo ni ijambo rivuga ko Yesu aje, Yesu araje. Ibyo mukora byose mukwiye kumenya ko Yesu aje. Uko mwiyambika, mwambara ubusa, mumenya ko Yesu aje. Mu magambo muvuga mukwiye kumenya ko Yesu aje. Mukwiye kwireba ati: "Mbese amagambo mvuga ameze ate? Inyambaro ndiko ndambara mbese ihesha Imana icyubahiro? Uko nsa guhesha Imana icyubahiro?" Umwami Yesu araje. Mwene data muranyumviriza, wari ukwiye kurifata nka nkama. Uri mu kazi kawe ukaguma wibuka ko Yesu aje. Waba uri mu isoko, waba uri murateka, hose aho ugenda hose ukwiye kumenya ko Yesu aje. Flip the music. Yesu nashimwe cyane. Tero ry'Imana Holiness Philadelphia, ndabashuje mwese aho muherereye. Ndabazaniye ijambo ry'Imana, ni ijambo riri mu gitabo cy'Itanguriro, igice cya mbere, ku murongo wa 26. Yesu nashimwe cyane. Mbere y'uko ndi butangire, reka mbanze ndabibutse rino jambo. Yesu nashimwe. Ano magambo ngiye kubibutsa, cyangwa se rino jambo ngiye kubibutsa, mukwiye kuyafata mukasha muri ntibate, mukaguma muyatekerezaho. Rino jambo ni ijambo rivuga ko Yesu aje, Yesu araje. Ibyo mukora byose mukwiye kumenya ko Yesu aje. Uko mwiyambika, mwambara ubusa, mumenya ko Yesu aje. Mu magambo muvuga mukwiye kumenya ko Yesu aje. Mukwiye kwireba ati: "Mbese amagambo mvuga ameze ate? Inyambaro ndiko ndambara mbese ihesha Imana icyubahiro? Uko nsa guhesha Imana icyubahiro?" Umwami Yesu araje. Mwene data muranyumviriza, wari ukwiye kurifata nka nkama. Uri mu kazi kawe ukaguma wibuka ko Yesu aje. Waba uri mu isoko, waba uri murateka, hose aho ugenda hose ukwiye kumenya ko Yesu aje. Ukwiye kwibuka iryo jambo ko Yesu aje. Mwene data, abamarayika b'Imana bafite inzamba, bari mu kuvuza inzamba, bazifite mu ntoke, bari tayari kabisa, bari tayari kuzivuza. Bene data, Umwami Yesu araje, Umwami Yesu araje. Dusome ijambo ry'Imana. Imana iravuga iti: "Tureme umuntu mu ishusho yacu, ase natwe, aganze amafi yo mu kiyaga n'ibiguruka mu kirere n'ibitungano n'isi yose n'ibyikwega byose bigenda byikwega inda hasi." Haleluya! Iri ni ryo jambo ry'Imana nshaka gusangira namwe. Rino jambo, Imana ivuga iti: "Tureme umuntu mu ishusho yacu, ase natwe." Iryo ngiryo, iryo jambo, iryo ni iryo nshaka kuganira namwe. Iryo ni ryo nshaka ngo tuganire ko Imana yavuze ngo tureme umuntu mu ishusho yacu, ase natwe. Umuntu, waba umugabo, waba umugore, uremwe mu ishusho y'Imana. Uko usa kose, waba ufite iminwa igera he mu matwi, waba ufite amatwi abangaraye, waba umeze gute, uremwe mu ishusho y'Imana. Tureme umuntu mu ishusho yacu, ase natwe. Mwene data muranyumviriza, abantu b'iki gihe barimwo barasuzugura uko Imana yabaremye. Ati: "Rwose Imana yampaye iminwa minini," ateka, "ngira uku nisiga ibintu hano ku munwa, rwose ndebe ko yakwegerana." Reka ndakubwire, ibyo ni masike, ibyo ni ibimasike urimo urishyira ko Imana yakuremye mu ishusho yayo. Imana yakuremye. Mu ishusho yayo. Imana ikuzana mu isi, nta herena yakuremanye. Nawe urabizi, mwene Data, urabizi rwose. Imana ikurema, nta musatsi usibye cyangwa se nta bisuko yakuremanye. Nta bisuko yakuremanye. Imana ikuzana mu isi, nta nzara nk'izi nkukuma yakuremanye. Reka da! Muze murebe n'abana bavuka, abana b'impinja bavuka, muze cyangwa bamwe mumaze kubyara, muze murebe abana mubyara, imisatsi yabo ntabwo iri kwibituta cyangwa imitwe yabo ntiri kwibituta, kandi inzara zabo ntabwo zigize iki, ntabwo ari za zindi za bandiya. Reka, utwara tw'uruhinja urumva turi naco kabisa, naturel. Imana rero niko yazanye umuntu mu isi, niko yaremye umuntu, yamuremye ari naco, asa n'Imana. Yesu nashimwe. Ariko abagabo b'iki gihe, abasore b'iki gihe, abakobwa b'iki gihe n'abagore b'iki gihe, ibere rimara guhagarara gushinga, ati kabisa, ati mbona asa nabi, Imana ndemye nabi. Ati mbega izuru rirangaye, ati burya uwoshiraho iherena nasa neza. Ntumva, burya uwoshiraho iherena agatora nasa neza. Ati buriya, ati wofata intuzenye, ati chaîne nkishyira ku izosi kabisa, izosi ryanjye ryaba neza. Reka ndabwire, ibyo byose ni ibintu Satani yazanye mu isi kugira ngo afate ba bantu bitwa ngo ni Abakristo, ababohere mu ibyo bintu, ababohere mu ibyo bintu, ababohe neza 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 neza, kugeza igihe muzapfira muri kw'imigozi ya Shetani. Satani arazi ko Imana irema umuntu nta herena yamushize ko. Satani arabizi neza, Imana irema umuntu nta rangi yamuremanye. Satani arabizi neza ko Imana irema umuntu nta bishatsi biri fake yamuremanye. Imana yaremye umuntu mu ishusho yayo. Rero Satani ibyo arimwo arashaka ngo ishusho y'Imana iri ku muntu yononekare, yononekare, tangire kubona ko asa nabi, atangiye gufata ipoudre yishyire ko kugira ngo azibire kabisa ishusho y'Imana, agaragare nk'idayimoni, agaragare nk'ab'ikuzimu. Buriya amashusho mufite mwebwe mwisiga, ntabwo mufite amashusho y'abana b'abantu baremwe n'Imana, mufite amashusho y'ab'ikuzimu, abadayimoni b'ikuzimu, niyo mashusho mwebwe mufite. Nimba uzi ko ufite igisuko ku mutwe, dore nta bana b'Imana bameze uko, nta bana b'Imana bameze uko. Oya rwose, nta bana b'Imana bameze uko. Uramenya ko ufite ukuntu ugaragara mu buryo bw'umwuka. Ufite uko ugaragara, wa mukobwa we, ufite uko ugaragara, wa mugabo we, ufite uko ugaragara, wa musore we, nawe wa mugore we, mu buryo bw'umwuka. Utwo twara mu mushaho, ibyo byaha bitari byanyu mushiraho, mu buryo bw'umwuka hari ukuntu ugaragara, hari ukuntu ugaragara. Ni nk'utudayimoni nyine, abadayimoni bisiga amarangi. Ngewe narigeze kubabona mu buryo bw'inzozi, narababonye, abadayimoni b'abagabo bisiga amarangi, bisiga amarangi ku minwa, ku minwa kabisa. Ibyo bintu mwisiga bakabyisiga, abadayimoni nabonye. Namwe mugafata ibintu by'abadayimoni akaba aribyo mwishyiraho, muca muba bagenzi babo, muca muba abagenzi b'abadayimoni, kubera ko uko nguko musa ni nako Satani akeneye ko musa, kuko ibintu byose muri ko murishira ko bikosora Imana, byose birimo birakorerwa ikuzimu. Nimba ari imyenda icitse, irimo irakorerwa ikuzimu. Irimo irakorerwa ikuzimu. Icyo cyose mwishyura gikosora Imana kirimo kirakorerwa ikuzimu. Satani imwe arakizamura mu isi, maze umwuka wa Satani ugaca winjira mu bantu. Umwuka wa Satani ukinjira mu bantu, ugatuma abantu bakora ibintu Imana idakeneye. Ubundi ugasanga umugore yafashe ikintu cy'ikibuno, igikariso cy'ikibuno, yahometse ku nyo. Nawe wagira ngo afite amabuno, naho shwi, ni ikintu yambaye. Abandi nabo bagenda bakababaga, sinzi ibyo batekeramo ngo bashaka ibibuno binini. Bakabikora ibyo ngibyo rwose, bakabikora. Ubwo bwose ni ubwibone. Babona ko Imana yabaremye nabi, babibona mu cyo bagasanga utubuno twabona imbaho. Avuga ati: "Reka, reka, reka," ati: "Reka, reka, reka," ati: "Kuno kuntu Imana yandemye nabi," ati: "Buriya ngiye kwiteza ishinge ku kibuno, ikibuno kigaca kibyimbagana," ati: "Rwose niho naba nigize neza." Ibyo byose ni ibintu byavuye kwa Satani. Yamara uko Imana yakuremye kose uri mwiza, yaba yarakugize muto muto rwose, mukwiye kumenya ko muri beza. Yaba yaraguhaye amaso manini, umenye ko uri mwiza. Imana yo mu ijuru niba yaraguhaye imisatsi y'inzwiri, shima Imana, uremwe mu ishusho y'Imana. Mureke gukosora Imana. Abagabo mukambara amaherena, mugasiga amarangi mu mutwe, mukagira ibiki na biriya, ngo muriko murashaka ubwiza. Mawe, ubwiza ntabwo buva ikuzimu. Ubwiza Imana yabahaye ni buriya nyine muri ko muranga. Ubw'Imana yabahaye ni ubwo ngubwo Imana yabahaye, muri ko muranga, muri ko murabwanga, mugashaka ibyo Satani abashirako. Pasiteri wanjye ameze uku na kuriya. Uriya Satani niwe ari mwaramukoresha kugira ngo abayobye. Yaremereye Satani, nawe ubwo yaremereye Satani, aramukoresha, ati aramukoresha, ati: "Wewe uko kuntu Imana yakuremye ntabwo ari kwiza," ati: "Wishyizeho utu n'utu na turiya na turiya, mbese wo niho waba mwiza." Maze ugaca ugenda kukurura na bariya uyoboye, nibakubona umeze uku nabo bazakora ibyo urimo urakora, kugira ngo mwese muje mu irimbukiro. Bene data muri ko muranyumviriza, yamara wowe ufite igisuko ku mutwe, wari ukwiye kumva, ni ukuri wari ukwiye kumva pe. Ni wowe urimo urabwirwa, wowe ugifite amavuta atukuza, ni wowe urimo urabwirwa. Wewe mbese wowe ucisha ibintu by'ibinyamahanga Imana itemera, by'ukuri ni wowe urimo urabwirwa. Wari ukwiye kugira iki? Wari ukwiye kubihagarika, ukabireka, by'ukuri ntuzurimbuke. Yamara abantu bafite ibisuko nta juru bafite. Nta juru bafite rwose. Abantu bambara ubusheni n'ibiki byose nta juru bafite pe. Mwene data, abantu bitukuza bagashaka kwigira abazungu atari bo, Imana yarabahaye umubiri mwiza, mukawica kabisa, mukawica. Reka ndababwire bene data, ijuru riri kure yanyu, keretse mwihanye ibyo bintu mukabivamo. Buri muntu arimwo aranyumviriza, buri muntu arimwo aranyumviriza, niba azi ko arimwo arakora ibintu byo gukosora Imana, yari akwiye kubihagarika kugira ngo Imana yo mu ijuru imubabarire, musubirane wa mubiri Imana yabahaye. By'ukuri ntaco mubaye. Sinzi igituma muri ko murakosora Imana. Imana ntako itagize, yarabahaye umubiri mwiza uri naturel, ariko mwe muri ko murishirako amavi ya Satani, mwishaka amavi ya Satani, ngo mushaka kuba beza. Bene data, ubwo bwiza si ubwiza, ni ibimasike bya Shatani yabashizeho kugira ngo mukosore Imana, hanyuma murimbukane nawe. Bene data, mwari mukwiye kumva. Ariko abantu bambara ubusa, iyo myenda yose yavuye kwa Satani. Nta muntu w'umukristo yambara ubusa. Sinzi igituma ibyo mubikora bene data. Haya ngo ni uko aho ugenda guteranira bambara utumiri n'udupato n'udukimama, mama, muri mu nzira itandukanye. Reka gukora ibyo barimo barakora, muri mu nzira itandukanye. Abaririmbyi baririmbana, barimba bamwe bari mu nzira itandukanye. Bene data, mwari mukwiye gucagura inzira ija mu ijuru, iby'ikuzimu mukabireka, iby'isi mukabireka. Ni ukuri nimwirebe. Uwufite igisuko ku mutwe ntakireke, uwambara ingofero y'imisatsi ntareke. Ni ukuri mushime uko Imana yabaremye, munyurwe n'uko Imana yabagize, kubera ko umuntu arimo arakosora Imana, arimo arababaza Imana. Kuba agaya uko Imana yamuremye ntabwo ari byiza rwose, si byiza pe. Mwari mukwiye gukunda uko Imana yabaremye by'ukuri. Nk'ubu wabyara umwana akavuka afite ibisuko, watokesha ati: "Tu toka shetani," ati umwana wenda, ati uyu ni umuntu cyangwa ni dayimoni. Urumva ni ibibazo. Rero wewe kuba udashaka ko ubyara umwana asutse ibisuko, none we mwene data ko wemera bakabigushiraho? Reka ndakubwire, abantu basutse ntabwo bazigera baje mu bwami bw'Imana. Bene data, muriko muranyumviriza, mwari mukwiye gufungura imitima yanyu by'ukuri. Mba muvuga ngo murakunda Yesu, mukamukunda by'ukuri, mukamukunda n'inyuma bikagaragara ko mukunda. Naho kuvuga ngo muramukunda ku munwa, mu mutima bitariyo, ngo binaseruke n'inyuma, ndakubwiza uko ubwo nta rukundo rurimo. Muri ikete gisomwa n'abantu bose. Mwebwe bariko barabamura imbuto, bariko barabamuraho imbuto mbi. Hehe, ngo muri umunyu w'isi, ngo muri umuco w'isi, ariko mwebwe ntabwo muri umuco, ntabwo muboneka nk'abantu b'umuco. Wapi, muboneka nk'abantu b'umwijima bari kubaja mu irimbukiro. Bene data, mwari mukwiye kwisuzuma. Buri muhe mwaranyumviriza niyisuzume kugira ngo yirebe ibyo arimo arakora Imana itanezererwa, abireke, hanyuma abe umukristo nyakuri. Umwami Yesu n'abageneza. Reka dusenge Imana. Data uwera, nyene icyubahiro, ndagushimiye ku bw'aya magambo. Ndakwinginze Yesu, yaherekeze kugira ngo Umwami Yesu agende afite imbaraga zawe, ahindure ubwoko bwawe. Ni mu izina rya Yesu Kristo, amen.